Gusaba akazi kwa Gakire ndebe ko bampa akazi. Aho kwa Gakire. Amakuru yanjye ni meza. Amazina yanjye yitwa Jackson, ndamukunda. Nifuzaga akazi muri kampani yacu. Wize iki? Okay, nize icungamutungo. Nize accounting. Mbese ni kampani yacu wifuza akazi? Akazi nifuza se, akazi kose kabonekamo muri iyi kampani njye nagakora nta kibazo. Yes. Ariko kuba nta kazi, nta mukozi ukeneye, ariko gukoreza tukaba twabasha kubona ubona umwanya wo gukora. Amakuru ndabinginze, nkeneye akazi bifatika. Urabona ko ndakennye, maze imyaka 5 maze kwiga, ni ukwirwa nahera inka z'iwacu. Iyi ikigaragara cyo ndabona ukeneye akazi kuko umeze ukuntu, ariko ndabikugiramo humura, turashaka umuntu wadukorera akazi kose kaboneka twambwiye ko Akazi kose mbese ako muzabona kitwa akazi muri kampani yanyu, njye nzagakora nta kibazo, kubera ntabwo ngenje nsaba akazi runaka, ako mwampa kose njye nzagakora. Okay, nta kibazo nawe. Ushobora kunsigira contact Usigize zawe? Contact zanjye. Okay. Ni 078 91 52 086. Ubwo telefone yanjye nzajya nyoza ku muntu. Nta kibazo rwose, ujye uhora hafi ya telefone, isaha n'isaha nshobora kuguhamagara ukaza mu kazi. Uzampamagara nze mu kazi. Nta kibazo. Ni ukuri ndakwinginze, ndumva nkeneye akazi. Kuko Wivunika gusa, ndabikugiramo nibishoboka. ndabona mukeneye abantu rwose muri iyi kampani muzampamagara. Sabwo numva mumpamagara. Sawa. Kandi ntegereje igisubizo cyanyu. Sawa, urugendo rwiza. Murakoze maje. Sawa. Gusa ariko nuko ari umukene tu. Umunyarwanda gashya ariko ufite agasura keza, ikigaragara cyo. Okay, ntacyo, reka njye kumurebera ko bizakunda. Muri Tracy? Wow, surprise! Mabuja, muraho. Sawa ni mukobwa. Turasubira Dubai. Okay, cyane byiza. Umusomere cyangwa kwandika. Ese, nakore gafite Oh, uriya mutipe se? Zimpere, Nuriya uvuga ngo uriya mutipe. ngira se uriya muhungu. Uriya muhungu nyine wabonye, uvuga ngo yaje gushaka muri kampani. Mu by'ukuri usanga ko ari umuntu ukeneye akazi. Umva. Gusa nyine ni byiza ko umva agateye. Ariko ubutindi bw'iki Tracy? Ibyo ubutindi byo bizamuka. Wese ntaje gusaba akazi ko ukeneye amafaranga. Aha, ariko ko numva, Ariko hari ukuntu uvuga ngo uramwandikiye akazi. Ntabwo ko nzamenya. Kandi ko gakeneye akazi. Wese abibonye. Ni byiza pe. Naza ajye mu bandi. Ese icyo bitwaye? Ntacyo bitwaye, gusa nyine ahantu heza. Cyangwa ngo nanjye nabyantangaje gusa, ariko ntabwo nahita Yesu utangaje. bivugaho cyane. Gusa ngiye kumugerageza amuhe akazi. Ibyo ni ibintu bigomba kubaho. Gusa nyine byagendaga, akazi kagendaga, ubona ko ibikoresho Nk'uko nabibonye, nabonye inzugi z'amadirishya atanu sima gusa sinakubwira. Urabona nyine amadirishya yari yuzuye, inzugi, gusa nyine biri kugenda bishira. Ejo bundi ndumva twazajya i Dubai n'amasima muri kubaka Kabisa cyane. Biri kugenda nka Ni abantu benshi bari kubaka rwose. Uzi ko hageze icyitegererezo se? Tugomba kubona. Rero reka mureke mbe sawa, akazi keza. Mina, Karame. Mwiriwe. Yego. Ariko se guhera mu gitondo saa izi ngizi n'ibyo Ya. Nabanje kujya kumugurira. byose yagiye he? Yagiye yambaye neza, ariko ntabwo azi ahantu yagiye. Ariko ahantu yagiye ni ho. Guhera mu gitondo? Guhera mu gitondo. Ese se we yagiye he? Papa, we ntabwo mbizi rwose. Guhera mu gitondo se nawe? Ahubwo se wowe wari wagiye. Nyine nanjye hari umuturanyi nari nagiye gusura hano haruguru. Kantengwa. Bari barambwiye ko yarwaye, ariko nsanze arimo koroherwa nta kibazo. Uzi impamvu mbiketse? Ni uko rwose. Naba nkeka ko nta handi hantu wagiye. Ndabona nawe rwose byagucanze rwose. Byahanyobeye. Kuzirura ruko ukuntu rurya cyane, rurarya. Se muzehe we, muzehe kugeza saa izi ngizi na n'ubu? Ibya papa byo ntabwo mbizi rwose, ubwo ntiwabimenya. Muraho yemwe. Yego, kandi bo. Tane n'icyanga gusa. Mamera kimeze bite? Ndakubona uraho. Uziko nari nangiye kugukumbura. Uhora wankumbuye se? Ese wari uri he? Hari ahantu mvuye nta makuru ufite. Icara hano. Guhera mu urimo urasekura se? Mbese iyo ubonye naragiye nambaye neza ukeka ko nagiye navuye. Mama urabona ukuntu yari yambaye neza. Byihorere n'injye ubizi. Mvuye gusaba mumbariza ahantu yari yagiye. Romina yambwiye ngo yahire hari ahantu ngiye. Romina se yavuye ko afite akazi nawe katamworoheye. Nuko namupfuriye utwatsi duke. Nubwo yanasekuye niyihangane ariko nanjye naragiye gusaba akazi. Ubu se nzajya nirwa nahira inka za muzehe. Byagenze gute se iyo wagiye? Yagiye gusaba akazi se aho ugahera. Mvuye gusaba akazi kwa Gakire. Muri bo bakiri hariya hirya bafite nyine ya rwa ruganda. Ndahabona. Romina uzi ko bambwiye? Barambwiye ngo nubwo nta kazi karimo ngo bazanshakira akazi. Ubu nanjye mbasigiye nimero zanjye ngo bazampamagare. Ubwo rero umukobwa nsanzemo ako nk'umukobwa w'inzobe. Umva mama icyo mwanjye agenda areba ubwo se uzagakora ubundi ntibakagora. Nzagakora. Utanyanduza dore mvuye niyambariye neza. Ndabona watsabye urukweto n'urukweto aranyica naza ariko. Romina ntabwo yahiriye se ku buryo atanyica. Yahiriye. Erega we turi inshuti buriya nimbona n'akazi nzakugura akantu. Kwirwa nahira inka za muzehe mwarandire niga birandambiye rwose. Niyo mpamvu nanjye ndimo nshakisha akazi. Nese ubu diplome mfite yaba ari iyi. Reka rero karumuna kanjye. Ayiwe karumuna kanjye kiriwe kambuze. Yireka ko umutera sundi mama ntiyaramuhetse. Yaramuhetse se. Oya ndagufasha guseka. Abo mugano wafasha Romina guseka. Ujye kwahira inka ya muzehe dore yiriwe. Romina ubwo yahiye nta kibazo. Ubwatsi Romina yakahira bwahaze. Nta kibazo. Umusaza se yagiye. Usibye nako kuyihaza. Iriya ntira. Icyo nayiboneye kirarya. Irarya cyane se? Erega ni igisore sinzi impamvu buri irya cyane. Akira mfashije umwana. Muzehe naza natangira ku. Oya mubwiye ko twahiye. Mubwiye ko twahiye. Reka mfashe Romina gusekura ahubwo ndabizi. Ndeba ukuntu iyo myenda isa. Ugiye kwisiga ifu. Oya nta kibazo. Ngwino tuganire. Romina! Ubu papa ujera. Romina! Romina! Karame. Mwana we. Romina. Amakuru mwana we. Mwana we. Umeze ute mwana we? Niyo nk'agacupa mba ndimo ntekereza umwana wanjye Romina. Romina. Ako papa kuki ukunda Romina cyane? Romina ndamukunda. Umusaza. Ese urimo uratembana n'akagwa? Ndimo ndanywa akagwa mwana. Ihangane papa. Ako rwose papa wabugira iki? Papa bimeze bite se? Ameze mute? Tumeze sawa. Mwatekanye? Twatekanye dore ibintu ni amahoro. Ese mwana we, numva bihogo yanjye yabira byagenze gute? Bihogo se ngwino urebe. Twayihaye ubwatsi yahaze. Mwana we. Banguka urebe. Ahubwo nari nibagiye no kuyiha utundi twatsi. Ahubwo mufata. Uyu musaza ntacyo yaba. Niko. Wayibonye? Nitwiriwe tuyiha ubwatsi. Mwana we. Wagerageje rwose ndabona nagerageje nta nubwo nambaye neza sinzi impamvu utambajije. Nubwo wazimazeho. Nubwo wazimazeho ariko nta kibazo iyi ngiyi izagaruza byinshi. Izagaruza simbona inaha kase. Papa n'agafaransa barakiye. Saza ko mbona yagahaze cyane ra. Musaza. Mwana we. Umeze bite se ko? Mfite amakuru meza. Amakuru meza. Utabona nambaye gutya hari ahantu mvuye. Ngaho mbwira mwana. Mvuye gusaba akazi mwaba abakire kwa Gakire. Kwa Gakire. Piriye. Hariya ku ntuza ku muremure. Hariya ku muremure handi uzi bafite ibikonoshi guhurutura. Hose barahi cyane. Hose barahiga. Nindi mbibwira mushiki wanjye Romina. Yego mwana we. Romina. Mu minsi iri imbere bazabagaruje ziriya nka zose. Nzazigaruza. Nubwo wenda bambwiye ko wenda akazi wenda bazanshakira mbahaye nimero. Ako papa nasanzemo umukobwa w'inzobe. Uzi ibintu yambwiye? Ubwo abandi sawa. Kobwa se wagiye kureba akazi ntukareba. Nyine nababonye uzakora akabara rwose utankubita. Ukajya ureba abakobwa. Ariko rero reka nkubwize ukuri. Navuye gusaba akazi kandi bambwiye ko bazampamagara. Dore telefone yanjye nayimusigiye. Ahubwo nshaka kuzajya nyibona nyicaginze ku murasire. Papa uzajya uguriramo umuriro n'uzajya ushira ku murasire. Nta kibazo mwana. Batazampamagara bagasanga telefone yanjye izimye. Papa nawe ujyanye unywa gakeya nawe n'ubu ntabwo urica akanyota. Ntukamwe inzoga uri umwana. Oya najya ujyanire mu nzu. Uzajya ubura uko ureba mu bitabo byo muri bariya basumba. Romina aba yanarushyira bakona aba yanaseka ubugari. Mwakujyanire ku meza. Urabuka ngo maze kurire mu cyumba. Ko Romina uramukunda. Ngo hano mukecuru ngo ariko si umukecuru nawe. Nakagwa nawe ntabwo nzi ko abagakumbuye. Papa wagiye ukamusiga. Kabagahiye cyane. Ese umusaza nkujyane mu nzu se? Njyana mu nzu. Musaza rwose. Erega wariteganyirije kubya ariko se muzehe rwose. Musaza wagiye unywa gakeya koko musaza. Wagiye unywa gakeya. Kora mu nzu yose kuru umusaza tugende ujya kuryama. Twagiye. Ayiwe sinjye wabona ubigejeje mu nzu. Muramukize. Muramukize se ubu. Si ubu bugarisha. Romina nushaka kurekera aho ngaho. Ubu buraduhaye. Jya guteka umusaza n'ubundi. Nzajya nkora isuku koko. Shema! Shema! Hanyuma ushyana ari mwitaba. Hano harasa nyine harasikore. Umaze kurengwa, umaze kungera aha ntasore. Ndashaka kukwirukana ukabona yuko kwa Gakire batagomba kubafata uko babonye. Ndetse mawusha nawe rwose. Nzajya nkora isuku hano. Mari nyine niba se mari ucitse amaboko ku buryo utabikora. Umaze kunsuzugura bigeze aho ngaho, ariko barwesa amadongo b'iyi minsi babaye bake. Ngaho mawusha ngagira imbabazi. Vuba none aha ngaha uhita watunganya. Karibu. Mwiriwe mugore mwiza. Umeze mute? Ni amahoro. Umeze neza? Umeze neza. Umunsi se wiriwe neza? Uretse ko uyu kadogana ni? Ninjiye gutongana sinunda bibaza byagenze bite noneho uno munsi? Shema amaze kunganira, amaze kumva ko ari umuntu ukaze. Kadogo. Sinyimubwira ngo yumve. Patro. Ubu ngubu hano haba hasa gute? Patro nyine harasa gute? Nose kuki ubu utakoze amasuku ngo wakore amere neza? Ako patro nawe. Ako urabizi hano ko ari kwa Gakire? Ndabizi. None se mari tuba twarashoye hano urabona tugukora amasuku amarangi tugasiga, wowe warangiza ukaza ubu ntunakora amasuku nibura ngo wakore neza? Nje nzakirukana kimaze. Kadogo ejo bundi naguhembye. Ndongera nguhembe asigaye utahe. Niba utisubiyeho. Patro bigira ntabwo bizongera. Kora amasuku ukore neza kandi ujye wubaha umugore. Ntunyubahe umugore. Umugore mwiza. Ntabwo nzongera kuba nirwa mpanganye n'abakozi wagira ngo nibo bamenye. Umusheri mwiza. Ndakumva umugabo we. Uyu mwana rero niyongera kugusuzugura umunsi n'umwe uzambwire nzakwereka icyo nzamukoresha. Nzakwirukana nagukate umaze iminsi umena amasahani hano ibirahuri byose warabimaze mu kabati. Ako patro ugira impuhwe. Ahubwo uri wagiye uva aho ngaho uhagaze aho ngaho uhagaze mu bantu. Genda ibyo ngiyo mu gikari. Nari neza ariko ntareba. Tumeze neza kukazi se bimeze bite? Ku kazi biragenda urabizi akazi kenshi mba niriwe muri byinshi. Iriya kampani ya Gakire business yanjye. Iriya kampani urabona mba nagiyeyo nkacayo nkareba abakozi ukuntu bameze nkaca no muri kariya kazi uzi mba ndimo mbese ubona ari ibintu bigoye nyine mba nananiwe. Ibyaho njye sinjya nabimenya. Njye ntabwo nabona umwanya. Ako mudamu mu kirere none nta. Twarashize rwose. Ariko birasaba kugira ngo dukomeze dukore cyane ibintu bizamuka. Urabona twe turi kuri 45% none twarazamutse tugeze kuri 45. Urumva rero urwego tugezeho. Iyo ukize byose birizana. Oya n'abantu baraza abakire cyane rwose. Nta kintu tubuze. Ariko si yaragaragara ku kazi. Si yaribye ntabwo nabimenye. Ko tumutegereze twumve sinzaba yaciye. Mwatinze kuva ku kazi byagenze bite? Byasiyarenga nabamaze kuba umukobwa. Naciye hirya mu kazi, naciye hirya nzi ko ndibuze kumunyuraho ku kazi hariya kuri kampani. Birangira nyine bitewe nyine n'uwo muvandimwe twahuriye mu nzira. Nyine mbura ukuntu mpaca ariko nari nzi ko yanageze hano mu rugo. Namuhaye inshingano nyinshi, Umwana afite ubwana bwinshi ariko umwana wawe. Ariko ubona ko mu kazi agerageza. Arageza rwose, iriya kampani yacu yarayizamuye cyane. Niyo mpamvu tugomba gukira tukazamuka tukagera ku rwego rurenze. Oui. Ubwo sisi yaje. Wa! Meze neza. Meze neza. Meze neza. Akagenzi akazi se kagenze gute mukobwa? Akazi kari kagoye. Watinze pe. Umuntu aragerageza ntakure. Bwira Kadogo Shema. Karame mabusha. Ngwino hano. Nari mbitabye. Bazo no mukobwa ikintu. Ntakibazo amazi ko ntakibazo. None se mumeze mute ku kazi? Ku kazi biragenda bimeze neza urebye. Sha ikintu nagukundiye warayizamuye turi ku rwego rwo hejuru rurenze. Ndabizi ko nikoresheje. Akira. Siyaje ko umwana wanjye. Umukobwa rwose yarazamuye. Ariko Siyara ni umwana w'umuhanga. Waribyaye kabisa. Waribyaye. Ibyo ntabwo waba umwana wo mu bakire. Mwebwe ubwenge n'amashuri yizemo ni amashuri yo ku rwego rwo hejuru. Cyane umwana wacu azi ubwenge, ni umuhanga kandi abikora yitonze cyane. Iyo umuntu agerageza ntabwo twakwishimira ko twahomba. Oya ntabwo wabyishimira. Mbese nta kindi tubafasha. Oya nta kindi. None se ku kazi ngo bimeze bite? Nzi ko niwanyure naciye hariya imodoka urugendo. Ahubwo hari amakuru kuri kampani haje umwana w'umusore ukeneye akazi. Mu by'ukuri uko namurebye n'uburyo nabonye yitwaye aciye bugufi pe, ariko akeneye akazi. Nambwiye nti ndabona akanya nta mukozi dukeneye, ushobora kumpa kontakiti zawe nkagenda nkabaza David, none ejo nkazaguhamagara nkubwire. None se Siyara ko bizi ko iriya kampani abantu benshi twangaje numva nta mwanya uhari, ubwo urumva uwo muntu hari umwanya wamuboneramo hariya koko? Ndabwira impamvu namwijeje ko dushobora kuzamuhamagara, yambwiye kwiza accounting. Ariko nubwo yize accounting ntabwo yize ambwira ati njye ntabona akazi ko muri biro ntabwo nzakora. Ariko ubundi utarinze kujya kwiga akazi kose muzampa niyo mwamuha plant nkajya nka mukino wa kampani yanyu nta kibazo. Siyara jya ukura abakozi baruzuye uzamushyira hehe? Mami reka nkubwire urebye neza nuko kuri kampani ureba ikintu ushobora gukora. Ariko ubundi rwagendeye ku cyo umubwiraga akazi kaboneka. Njye ntabwo namwijeje ko gahari ariko nashatse ko mbaganirizaho ko ikintu mushobora kuba yamubwira wacu. Siyara rero sinkwijeje neza ko akazi kahita kaboneka. Tuzabanza turebe ko hari ikibura, tubanze tubigenzure neza turebe. Wenda ejo twakubwira tukareba ko hari umwanya ariko simbizi neza. Ariko uwo musore kuba wakutije, uwo musore niwe wakutirije bigezeho wa mukobwa wanjye we.